Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza, nizere ko umeze neza, nizere ko ibintu byose ari sawa cyane. Ndagusuje cyane. Hari umuntu wambwiye ngo hari umukobwa ejo bundi wanyandikiye, ngira ngo ni ikiganiro ejo bundi nari nakoze, arambwira ngo njye mbapepera gutya. Ewana kabisa, ubwo aho ari hose ngize gutya kabisa. Mwese rero nizere ko mumeze neza, nizere ko weekend yanyu ibintu byose ari bombokrat. Nizere ko mumeze neza kabisa. Weekend iri kugenda neza, akavura kari kugwa hanze, niyo mpamvu mubona hari ukuntu ishusho bitandukanye n'iryejo, ariko ndizera turaza kuba turi kumvikana. Turi kuwa gatandatu rero, tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatandatu, turi muri 2025 of course. Turimo turenjoyinga icya kabiri cy'umwaka. Nzanye rero amakuru atandukanye, nzanye ubwino. Babyita ubwino, ni ukuvuguruza, ni ugushyiraho akadomo ku bihuha byose, ni ukuvugisha ukuri, ni ukumena bombe. Nizandane hano kuri Sawa TV. Ubwo nizere ko wakoze subscribe, niba uri mushyashya unkandire subscribe kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ariko kandi niba wasanzwe ushobora gusangiza inshuti zawe. Ariko man, abanyarwanda twagiye twiga kunyurwa. Niba unkurikira kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru, abantu 10,000 bakareba ikiganiro, ariko akaba ari na like byibuze 1,000 nabonye, nuko ngo 1/10. Nyine turabizi ko abanyarwanda tugoranye, twanga iterambere ry'abandi. Ariko se niba wumvisha ikiganiro ukacyumva ukakirangiza, kirimo amakuru washakaga, kirimo ubwino washakaga, gukanda subscribe waba warayikanze ugakanda like, biba bitwaye iki? Mujye mudukunda mw'abantu, ibi bintu biratuvuna bro. Ntugire ngo gukora ikiganiro kimeze gutya cy'iminota 30, ntugire ngo ni buri wese wabikora. Ntabwo ari buri wese, ni ibintu bigoye. Ni ibintu bigoye cyane. So rero ndizera mumeze neza, ndizera muri amahoro, ndizera ibintu byose ari bomb. Abantu mushaka ko tuzadukora ikiganiro saa 2 kiri live, kigaragara, ishusho ari urwembe. Ishusho ari urwembe. Munyandikire kabisa. Saa 2 saa 8 z'amanywa, hagati yaho ngaho, saa 2 z'ijoro saa 8 z'amanywa, munyandikire. 07899382 niyo nimero yanjye ushaka kunyandikiraho, ubundi tukajya tuganira. Hari igitekerezo ufite se, ushaka kwamamaza se, simbizi, no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose turiho, twitwa Sawa TV. Ubwo rero nizere ko ibintu byose ari amahoro ndetse kandi rwose wamaze kubyubahiriza. So rero ngewe nk'uko nabikubwiye, nje kuvuguruza, nje kumena umuce, nje kuvugisha ukuri, nje kubabwira ibyo mwabeshywe, nje kubabwira ibintu abantu bari. Ariko ndahera kubarira, mere ku makuru ari muri Rayon Sport cyangwa nangire niyama, mungire inama. Nangire nkumira mbwirira abantu uti fiyongeyo kure cyane, cyangwa nangire mvuga amakuru wenda ibyo kwiyama mbijemo nyine. Kubera ko akantu ko kwiyama atari kanini, reka ariko duhere ku itiko. Jongere gutya nkora ikiganiro nticaya, sibye ko natari nambaye gutya, nari nambaye, ubu nambaye ishati ya Miami, ejo ni nambaye umupira wa Lacoste w'umuhondo. Ngira ngo abantu mwakurikiye ikiganiro, naha nari nicaye, usibye akantu kari kamanitse hano kadahari, ariko ubundi naha nari nicaye, nahangaha rwose, urumva. Ariko nako nshaka nakazana nkakamanika kugira ngo mubone kariho. Nkora ikiganiro cyiza, abantu muragikunda, tujye tuvugisha ukuri, abantu muragikunda. Murangije muti oya, muti reka abareyo cyane cyane. Ese kuki abanyarwanda twanga ukuri? Reka mere kuri icyo kintu, kuki abanyarwanda twanga ukuri? Kuki umunyarwanda wese ahari hose, aho tuva tukagera, kuki twanga ukuri? Kuki twanga umuntu utubwiza ukuri? Kuki twanga realite y'ibintu bihari? Kuki twanga igihari kandi ari cyo gihari, ari nacyo kigaragara? Why? Abanyarwanda kubera iki? Ngo nuko nari natangaje inkuru, hari abareyo banyandikiye bo muri komite, donc bo mu ikipe nyine, kuko abaye ari umufana usanzwe nta nicyo byaba bitwaye, ko abafana rimwe na rimwe hari igihe banga no gukoresha ubwenge bwabo.
bagapfa kuvuga cyangwa se gukora, akirinda gukoresha ubwenge bwe. Ibintu biri mu bwenge bwinshi birapfa, niko abaswa bavuga. Urumva, umufana ntabwo namurenganya, umufana uraho usanzwe, ariko birababaje kubona umugabo, umuyobozi uba mu ikipe yifata akagira ikibazo ku nkuru nakoze, ngo nakoze ngo inkuru ngo yo kwangisha ngo abareyo, ngo umukinnyi ngo bagiye kugura, ngo kugumura abareyo, ariko n'abareyo badatekereza cyane, donc biyimye ubwenge, kuko nta muntu n'umwe utagira ubwenge, ahubwo uburyo tubukoresha nibwo niryo tandukaniro. Urumva, abareyo nabo biyimye ubwenge, bati natwe tukagutuka, ariko abo bo nta kibazo. Umureyo umwe mu bakomeye arambwira ati se iriya nkuru wayikoze nyine, urumva kubera ko nyiri mutoya, aranyandikira akambwira ati se Kado, ni Kadogo, hanjye nkitaba, none rego utarabona amafaranga y'umuntu uba uri Kadogo. Urumva, se Kado, iriya nkuru wakoze wayitekerejeho neza? Ndamubwira ati namubwiye ati iriya ni imwe mu nkuru, ni zimwe mu nkuru nkeya nakoze nabitekerejeho neza cyane, mamanya n'umutima wanjye wose ko iyi nkuru ngomba kuyikora, kandi ariko ngomba kuyikora. Ese biriya bintu wagiye uvugamo ngo tugiye gusinyisha abakinnyi b'impunzi ngo bo kuri tapi ruje, ngo urumva ngo ibi n'ibi, uko nari nayivuze nyine, ubwo bumvishe ikiganiro, abatacyumvishe bajyeho bakirebe. Ni ikiganiro nashyizeho ku munsi w'ejo, n'ubundi amasaha nk'aya. Arambwira, ndamubwira nti se, nari ngiye kuvuga izina rye, ndamubwira nti se runaka nyine, none uragira ngo bigende bite? Ati iriya nkuru wayisiba. Ndamubwira nti iriya nkuru ntabwo yarebwe, atariko niyiza kuba yarebwe ntabwo nayisiba. Ati kandi n'ubu itarebwe nyisibye ntacyo nahomba, kuko nta n'idolari yinjije, ariko sinyisibye mu rwego rwo kugira ngo mwereke ko iyo nje gukora inkuru iba yamvunye, kumbwira ngo nyisibe utari bosi wanjye byaba ari ikibazo gikomeye. Urumva, arambwira ati si inkuru ko yaguteza ibibazo. Ndamubaza nti sibiye ibibazo, ngo urumva ngo washyizemo ngo ibintu bya politike, ngo umukinnyi ni impunzi, ngo kandi ngo urumva ngo uriya ni umukinnyi uri mu nkambi zavuye i Bukavu ziri guhunga, afite n'ikarita y'ubuhungiro, yewe noneho kugira ngo byose nanabivuge, aramutse akinnye muri Rayon Sport, ari nacyo kintu Rayon Sport ishaka guprofita, ntabwo yakina nk'umunyamahanga. Itegeko rya FIFA ririho rivuga ko umukinnyi wese, itegeko rya FIFA ririho rivuga ko umukinnyi wese wari impunzi, donc w'impunzi, urumva, mba ndi kureba ko mikoro yaka mwabanye ntaza gukora ibara. Urumva, umukinnyi wese w'impunzi akina afite ubwenegihugu bw'icyo gihugu ari gukiniramo, donc ntabwo ahabwa ubwenegihugu bw'igihugu yavuyemo. Oya, ntabwo mu ijambo rimwe, uriya Mutarama aramutse akinnye muri Rayon Sport ntabwo yakina nk'impunzi, yakina nk'umunyarwanda. Donc ntabwo yakina nk'umunyamahanga wo muri Congo, yakina nk'umunyarwanda. Umukinnyi w'impunzi, abantu b'impunzi nta bwenegihugu baba bafite, donc ahabwa serivisi bitagendeye ngo nuwo muri Congo Kinshasa, bitagendeye ngo nuwo mu Burundi, bitagendeye ngo nihe. Ni itegeko rya FIFA, ntabwo ari itegeko risanzwe mu bya politike cyangwa se mu by'imiyoborere. Hoya, ni itegeko rya FIFA. Itegeko rya FIFA rivuga ko umukinnyi niba ari impunzi akaba afite icyangombwa kigaragaza koko ari impunzi, kuko bano Bataramu baba barahunze, iyo bageze mu gihugu bahungiyemo babaha amakarita, donc ayo twakita nk'indangamuntu. Aba ari impunzi nyine, iyo bari mu nkambi babaha amakarita nyine amugaragaza nk'impunzi. Icyo kintu mukimenye. Bivuze ngo uyu Mutarama aramutse akiniye ekipe ya Rayon Sport yayikinira nk'impunzi, ntabwo yayikinira nk'umukinnyi wo muri Congo Kinshasa. Bisobanuye iki? Mu mubare w'abanyamahanga Rayon Sport yagiye barakifite, uwo mukinnyi ntabwo yaba arimo. Iyo ni faveri kuri Rayon Sport. Ari nayo mpamvu Murera yavuze iti turarwana inkundura, turarwana ibishoboka tumusinyishe. Nge rero kubera ko nashimye iyo transferi, bamwe mu bareyo bendaga kumitana ngo naravuze ngo Rayon Sport igiye gusinyisha impunzi.
ariko se bare mwandike muri comment hasi nimushake muntu ke, ndabizi hari bamwe na bamwe baba bameze nk'abatararezwe, ibyo ntabwo nabitindaho. Usibye no kuba atararezwe kandi hari n'uwo usanga wajyanga afite n'ikibazo mu mutwe, urumva, kuko buriya iyo umuntu atanze igitekerezo ntuhamanye nacyo ntabwo ujya gusubiza umutuka kandi atagututse, ntabwo ujya gusubiza uvuga ibitandukanye n'ibyo yavuze. Donc wewe uvuga uko ubyumva, ukavuga uti rero njye uko byumva uyu ni umukinnyi ushobora kugira gute kuzitwara neza nubwo ari impunzi. Ukavuga uti njye ku bwanjye nta birenze kuba Rayon Sports yagira ite yasinyisha umukinnyi w'impunzi. Icyo nicyo gitekerezo watanga, ntabwo waza kunuka. Buriya iyo unutse mba ndebye mu mutwe wawe, mba ndungurutse. Ubu mfunguriye umutwe wawe ukawunyereka, ukanyereka ko ari bya bindi bavugaga suhuza abarimu batazi icyongereza ngo bagiye kubakura mu mashuri. Suhuza abarimu kabisa, ngo mwarimu utazi icyongereza baraza kumukura mu ishuri. Urumva? Umwarimu utazi icyongereza bagiye kumusukura mu ishuri, nyine kumwaka akazi. Urumva? Ariko ubwo impamvu nkomoje ku barimu, buri umwarimu hari igihe yajyaga yaguhaga nk'ikibazo ukajya nko ku kibaho, kwa kundi uri kwandika gutya ku kibaho, nyine uri kwandika, urumva? Waba uri kwandika akakwitegereza ati yewe niba ari la tête vide, la tête vide, umutwe uri mu busa. Rero buriya niyo umuntu agututse kubera ko hari igitekerezo watanze, urumva, ntiyemeranye nacyo, ariko akaza agutuka, abakoze iki? Abakweretse ko mu mutwe we nta mwanya afite wo gutekereza, imitekerereze ye ntayo afite. Hari n'abavuga ngo imitekerereze y'umuntu ibiri hasi. Yego, kuko nanjye hari abantu bashobora kundeba bakavuga imitekerereze yanjye iri hasi, kandi ibyo ni ibintu bisanzwe. Burya buri muntu aba mutoya bitewe n'umwigereranyijeho nawe. Hari abo ndusha mu mitekerereze, hari n'abankubye kabiri, sibyo? Ariko hari n'umuntu utavuga ngo imitekerereze iri hasi, ahubwo ukavuga ngo nta bwonko afite butekereza. Muri make ntaho wamutandukanyiriza n'umusazi, urumva? So ubwo njyewe ndi kwiyama, ndi gukumira abantu banyandikiye banuka ngo kubera ko ngo navuze ngo Rayon Sports ngishaka gusinyisha umukinnyi w'impunzi, kandi niko kuri. Kandi mfite uburenganzira bwo kubona ko bitari ngombwa, tureke no kuba ari impunzi. Reka abaye ari impunzi naho yari umukinnyi w'igitangaza. Umukinnyi wo muri Congo utarifujwe na Vita Club ni umukinnyi uraho. Tureke wenda tuvuge tuti Vita Club ni ikipe ikomeye, umukinnyi wo muri Congo ukomeye, tujye tuvugisha ukuri, yaba impunzi. Reka buriya abantu babimpunzi ni abakinnyi. Ese iki kintu ntabwo mukizi? Abantu babimpunzi ni abakene, ntabwo waba uri umukire ngo ujye kuba impunzi. Reka kereka ari igihugu cyose cyabaye affected hakaba intambara. Ariko ngo kubera ko ngo Bukavu habaye ikibazo, umuntu agiye mu nkambi mu mpunzi, nyine bamuzanye mu Rwanda nyine mu nkambi, uwo aba ari umukene, aba ari n'umutinda, ahubwo aba ari umukene. None se umukire, iyo tubara urugero, uyu munsi wa none ubaye ufite ubushobozi, i Kigali hakaba ikibazo gituma wenda nyine abantu bahunga, sibyo? Twibukiranye bahunze Kigali, ntabwo bahunze igihugu cyose, sibyo? Wajya gukodesha nuza hano hakurya bahita ngo ku Ruyenzi, wajya za Nyamata igiriya, wajya za Rwamagana, yewe wajya na za Kirongi hafi aho ngaho, cyangwa se ukajyana ku Rukigira za Rubavu, ukigira abantu bari Rubavu. Uramutse ugize ikibazo, donc kwa kundi wenda mu 23 na FIDC bararwanye, amasasa bibaye ngombwa ko aba menshi Rubavu, igihugu kikavuga kiti rero abantu batuye hano tugiye kubimura. Donc ntabwo tugiye kubimura bya burundu, ariko tugiye kuba tuhabakuye tubajyane mu nkambi runaka kugira ngo abantu badakomeza kubura ubuzima. None se umukire utuye Rubavu yagenda muri abo bantu akajya mu nkambi? Oya, umukire we yafata akamodoka ke
akagenda akabatereka njye kuba ndi i Kigali ibintu n'ibihosha. Ndetse ni hari abantu b'i Rubavu baje gutura i Kigali muri iriya minsi. Ntabwo umuntu ukomeye, ntabwo umukinnyi udafite, umukinnyi uza mu nze rwose, hoya mumbabarire bareyo, mumbabarire ndacyakumira, mumbabarire cyane, mumbabarire. Rayon Sport turayikunda, Rayon Sport ni ikipe ikomeye, Rayon Sport ni ikipe uyu munsi wa none turi kuvuga tuti shampiyona y'u Rwanda nubwo yajemo uburiganya muri uyu mwaka ushize w'imikino, ariko byibuze ni shampiyona yatanze spectacle, ni shampiyona yatanze vibe kubera Rayon Sport. Ariko reyo bariyo mumbabarire, mumbabarire uyu mukinnyi amakuru mfite ntabwo yari yasinye, mumbabarire, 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 nsabye imbabazi bariyo, mumbabarire, nimushake mumbwire ngiye muri kiganiro mfukame, mumbabarire rwose, ninshake mfukame iki kiganiro nyisoreza aha. Rayon Sport muramenye mudakora iryo kosa, ibyo bintu gusebya Rayon Sport, gufata umukinnyi, ibaza ariko umukinnyi uvuye mu nkambi, ibaza umukinnyi uri muri pre-season uri kuza gukinana n'abatarabigize. Ubu se ikipe yo mu cyiciro cya kabiri za Etoile de l'Est zirajya kurambagiza umukinnyi kuri tapi rouge na Rayon Sport igenda ijye? Imano, hari abakinnyi bigeze kuza, ngira ngo sinibuka neza igihe, urumva ntabwo nibuka neza igihe, ariko ni muri iyi myaka nk'ibiri ishize. Icyo gihe B&B byari biturutse kuri B&B Kigali FM, iyi radio nyine, urumva bateguye ngo niba ari B&B agence ibintu nk'ibyo ngibyo, urumva hazamo abakinnyi, no haza umukinnyi Ewan, ikipe ya Mukura na AS Kigali, muramwibuka, sinibuka izina rye, n'umunyakameruni, urumva yaraje Ewan aracenga kuva hasi, yacenze kuva ku izamu, aragenda aracengagira no na hehe, urumva uwo mutaramu niba mubyibuka, umutoza ni Darikonovic, ntabwo ari Darikonovic, ntabwo ari muri mwaka w'imikino ushize, ahubwo ni wari wabanje, umutoza witwa Thierry Foroger, yagiye gukina na Mukura, ndabyibuka icyo gihe Mukura yamurwaniye na AS Kigali. Uwo mukinnyi yari ari muri Mukura ariko atari yasinye, bahura na APR, bahuye na APR, yaracenze aracenga APR, abantu batashye bavuga bati nta mutoza dufite, abantu bo muri APR bati nta mutoza dufite, urumva kubera iki? Uwo mukinnyi, igihugu cyose kirahaguruka, icyo gihe Rayon Sport ijya muri deal, urumva, ariko bihurirana nuko na AS Kigali yamaze guteramo, urumva AS Kigali maze, sinibuka uwo mukinnyi, abantu bamwibuka mu munyandikire muri comment, abantu mwibuka uwo mukinnyi mu munyandikire muri comment, njye sindi kwibuka izina rye, urumva man, njye ndakubwiza ukuri, yacenze muri pre-season, abantu baravuga ati mana nyagasani, yaracenze n'ijye na Kirima aragenda mu defenseur w'amafuti, uwitwa Salomon Banga Benjamin yari muri APR aribwo akigeramo, abantu baravuga bati tubonye ubwambure bwawe, urumva undi mutaramu ninde wari urimo, urumva uwitwa Pavel Nzira, ye baba we yari yabaye ibyari, umutaramu yafasha APR ayitereka kunuza, atereka kunuza kwa kundi utereka ku isahane wenda ufite nk'akantu uri kugakinisha ugenda ukakuzungurisha ifoke, urumva agenda agira atya, ari umukinnyi umwe wa Mukura, agenda agira atya. AS Kigali ubwo ikaba yari yamubonye muri iyo turunwa ya B&B, urumva ajya no muri Mukura bakinye match ya APR, nabwo akora ibyo bintu, abantu baravuga bati toka satani, Messi w'inyarugenge, twabaho umupira wacu w'u Rwanda tubonye umukinnyi ushobora kuzagaragaza shampiyona yacu, tubonye umukinnyi uzajya ufata abakinnyi batanu agakubura agatereka hasi. Twese n'abanyamakuru basesengura baravuze bati uyu ni umukinnyi utari ku rwego rwo gukina muri Afurika. Abaza amacenga ya Leandre Onana wabaga muri Rayon Sport, bantu twaravugaga tuti uyu nguyu yamukubye inshuro eshanu. Abaza bataramunga ba Manishimwe Jabel twaducenga twabo, abazi ba Muhadjiri HD Pro Max, urumva twarabafashe tubagira utuntu tw'utwana duto cyane. Umutaramu wa Kigali yahise ikora operation muri iryo joro,
iyo niyo match imwe rukumbi. Nibwo Mukura yongeye kumubona mu maso muri iyo match bakina na APR. Niyo match rukumbi AS Kigali yamubonye mu maso ye. Iyo match imwe rukumbi niyo AS Kigali yamubonyemo yo nako Mukura. AS Kigali yaraye muri operation na Rayon Sport. AS Kigali birangiye mwegukana. Ariko nyuma yuko agiye muri AS Kigali amaze gutamira ibice, nk'abantu mwigeze mumubona. Ese ni mwabonye umukinnyi ukomeye ujya muri pre-season ngo tournament w'umunyamahanga? Njyewe napfukamye nasabye imbabazi Rayon Sport, imbabarire ntazabona iryo tangazo kuko nindibona ninongera kuvuga kuri Rayon Sport n'umunsi wa rimwe nkakora ikiganiro nkavugamo izina Rayon Sport, reka mbabwize ukuri, si ukubabeshya, narinda nsoza umwuga w'itangazamakuru ntongeye kuvuga izina Rayon Sport kuko byaba bibabaje. Rayon Sport nshaka, dukunda Rayon Sport kubarusha. Mwebwe mwirwa mwitaratsa ngo muvuga nabi Rayon Sport, dukunda Rayon Sport kukurusha. Ntabwo uzi inyungu twagira Rayon Sport imeze neza. Views mfite zakikuba inshuro 50. Rayon Sport yamanuye intwaro nka breaking iyo nkuru, yamanuye intwaro hatari nka breaking iyo nkuru. Ikiganiro cyaribwa n'abantu 1000 bingahe? 60. Ndajya nkubwe ngo saga yo mu Bugesera ya Rayon Sport, saga ya Rayon Sport na Marine, saga nk'izo ngizo bro zitwinjiriza amafaranga ariko nanabikubyize mu kuri. Saga ya Rayon Sport na Marine nakoze ikiganiro kimwe cyinjije amadolari 20. Ikiganiro kimwe cyinjije amadolari 20, hafi 20,000 na by'amanyarwanda, ari ikiganiro kimwe. Imagine none nakoze ibiganiro 3 ku munsi bivuga kuri iyo saga. Nshobora gukorera 60,000 mu munsi umwe gusa kubera Rayon Sport imeze neza, kubera ko Rayon Sport yamanuye intwaro. Urumva rero iyo uri kwivugishwa ngo Rayon Sport murayanga, ngiye ntabwo nakwanga Rayon Sport, bigendanye n'akazi nkora. Negetswe, nsabwe, negetswe, matirijwe gukunda Rayon Sport kukurusha, kuko Rayon Sport yangaburira, weho ntabwo wangaburira. Weho uza kunuka ntabwo wangaburira, ariko Rayon Sport yangaburira. Uzi ko mwitiranye ibintu. Rayon Sport yamanuye intwaro hatari nka breaking inkuru saa 6 z'ijoro. Rayon Sport yangaburira, iyo nkuru yangaburira. Woza kunuka hari n'ijana hari n'igiceri cy'ijana wohereza kuri telefone yanjye, ariko waho rasamye gusa. Urumva rimwe na rimwe tujye tumenya, tujye tunareba. Rimwe na rimwe abanyarwanda twiyima ukuri, sibyo? Abanyarwanda ubwo abo ndi kubwira barize, abanyarwanda twiyima ukuri, twanga ukuri kuko umuntu yakubwiye neza, kuko umuntu yakubwiye neza ubwo uramukunda, ngo uriya niwe wacu, ngo Wasiri wacu. Wasiri na birayigira, birayikora n'akazi. Ntabwo ari uko akunda Rayon Sport kukurusha, weho kutabikora. Ntabwo ari uko akunda Rayon Sport kukurusha, nuko abizi ko uyu munsi none Wasiri afite izina, bira bintu yakoze Wasiri uyu munsi none radio asoje no gukora kuri Rayon Sport bakanamwirukana, nta radio n'imwe ikomeye itamuruwanira. Kubera iki? Izina rye yamaze kubaka ryakurikira, abantu bakurikira iyo radio yagiyeho. Uyu munsi none radio zapfubye, zapfapfanye, zishaka kuzuka, zahamagara Wasiri zikamwikiraka kubera ko Wasiri ni izina rimaze gukomera. Urumva uyu munsi none Wasiri yabona abaterankunga, yabona abantu yamamariza, yabona aba diaspora bamumena mu ibifaranga kubera Rayon Sport. Nta muntu wigeze akunda Rayon ngo bigaragare kuri iriya level bitagiriye inyungu nziza. Hashobora kubura igikombe akababara, ariko ku rundi ruhande Wasiri arishimye, weho urabura babaye gutyo gusa. Wanga ukuri, Wasiri ukuri ntago yakwanga. Ndabizi neza ko Wasiri yumvisha ikiganiro, nawe arabizi neza iyi transfer nayishyigikiye pe. Rekana nasoreza, ariko muri Rayon Sport mbere yuko mava, uwitwa Bigirimana Bede, inkuru y'akababaro byongeye biranga. None se bareyo ngo mureke tuganire dutuje, mwijwi rituje. Sinzi niba muri kunyumva, urumva? Reka nyegereze, sibyo?
reka nyiregereze mikoro wenda nibwo muraza kunyumva mu ijwi rituje ritoya tuganire. Ubu koko mubona Rayon Sport yacu koko mutabeshye? Rayon Sport yananiranywe na Aimable Ntarindwa, umukinnyi usoje amasezerano muri Mukura, ariko yabuze ayo kumuha. Ibi bintu birababaje. Oya reka tuganire dutuje noneho nk'abareyo, sibyo? Nk'abarya b'imbuto. Noneho iby'amateka tubivemo. Twese twitana ba mwana ariko dukunda ikipe imwe. Ndavuga abareyo, abaperi babe bagiye ku ruhande mu kanya ndaje mbazanira ukuri kwabo nabo. Nsigaranye iminota 7 ndaje nzi mbabwira ibyabo. Ariko bareyo reka dusoze tuganira mu ijwi rituje. Abarya b'imbuto bandika igitekerezo cyawe muri comment. Mutabeshyanye mubona ikipe ya Rayon Sport ni ikipe koko ikwiye, igeze ku rwego. None se ubu Jean Fidel ntiyari umugabo? Jean Fidel yigeze ananiranwa na Aimable? Aya mafaranga aba bakinnyi bose baberewemo, Jean Fidel yigeze asoza umwaka w'imikino abakinnyi bose bakifuza gusohoka? Azizi Basa nashaka gusohoka, abakinnyi b'abadefenseri ba Rayon Sport bose bashaka gusohoka, abanyezamu bose bashaka gusohoka, nawe hagati ushaka kuhasigara. Usibye ba Fisto nabo n'ukubura uko nyine bajya, nuko bazi ko naho bajya. Urumva abadama bagaye gukubera imyaka yabo bafite nyine imyaka ine, nta kundi nyine yisanze yayasinye nta kindi yakora. None se ubu iyo niyo Rayon Sport dukeneye? Nese ubu aba basaza twizere ko byibuze bazakuba kabiri Jean Fidel, kuko erega kugira ngo Rayon Sport ikomere nuko twafata ikipe Jean Fidel yari afite tugakuba ubushobozi yari ifite 3 byibuze. Ko Jean Fidel icyo gikombe cy'amahoro yaragitwaye, Jean Fidel umwanya wa kabiri yarawubonye, Jean Fidel kudahemba ibyo byari byararangiye. None se abareyo abasaza baraje siko ritangira kutwivumburaho. Abasaza baraje ibintu bitangira kuzambanga, abakinnyi bashaka gusoza amasezerano. Muhireke wari umwana w'ikipe aho umwanzi w'ikipe, abakinnyi bari abana w'ikipe, bari abakinnyi beza mu ikipe, bose bahindutse abanzi b'ikipe. None se ubu ikibazo nabo bakinnyi ku bwa Jean Fidel se abo banzi ko batabonetse? Ku bwa Jean Fidel abo banzi ko batabonetse? Abo banzi babonetse ari uko abasaza baje. Abo bakinnyi se banga abasaza bagakunda Jean Fidel? Cyangwa ahubwo ikibazo tugishakire mu basaza? Namwe mumbwire tuganire nk'abajya b'imbuto. Bareyo ndatakamba tuganire, mwandike ibitekerezo hasi. Ubu Rayon Sport ni ikipe yo gukora diru ya Bigirimana Bedi nawe wabuze umeze nk'isombe yapfubye, yabuze iyajya. Nese Bigirimana Bedi yananiranwe na polisi, yifuzaga amafaranga menshi, polisi aramubwira ati ngayigendere, sibyo? Twakubonye ko wapfubye, twifitiye Kirongozi na Muhajiri, tuzabagerageza undi mwaka turebe ko bakunda, kandi dufite no kujya kugura Boateng Mendy. Ibaze umukinnyi yasoje amasezerano ariko kumvikana nawe byakunaniye, yaguciye $30 imyaka 2, amafaranga wayabuze. None se mwoka byarame Ntarindwa Aimable utaguze na $15 yakunaniye. Nahise undi ninde hari? Rushima Kirisa, umwana w'umukademi epfiyo ngiyo utararya kuri miliyoni, yakunaniye. Miliyoni zitageze kuri 15. Nahise bareyo. Ubwo urumva umunyamahanga Rayon Sport izajya kuzana we arindi umunyamahanga miliyoni 10, urumva we ashinga? Sabo bimunze nyine nawe ze mvuga abantu bakanyira, ntabo bimunze. Reka nikorere inkuru ya APR y'iminota 3 ya nyuma. Urumva reka nambare mikoro noneho ntekereza abaye mugiye kunyandikira muri comment, nabandakariye nizere ko twiyunze, nagira ngo twiyunge. Urumva bafana ba APR rero namwe mwegere hino, umwanya wanyu urageze, bafitiye inkuru ariko ntabwo ari inkuru y'incamugongo, ni inkuru ibahumuriza. Urumva ni inkuru itanga ituze. APR ifite abantu, APR ifite abantu bari kwirwanya wenda mwimutazi, ariko barahari cyane cyane nyine. APR uyu munsi none iri kurwana n'ibintu bikomeye. Iyi komite ya APR iriho, wenda reka nzabigaruke ejo mu gitondo, ariko iyi komite ya APR iri kurwana n'ikintu gikomeye abantu batashobora kwibwira. APR iri kurwana n'ikintu cyo kuvuga ngo
turwana inkundura, urumva, yo gusinyisha abakinnyi bakomeye, turwana inkundura yo kuziba icyuho cy'ibintu, amakosa kuyahanagura y'ibiki y'ibyo komite ishize komite icyuye igihe yasize, tubihanagure tubikureho. Ariko ubwo iri kubikora uko kose igihanganye na bamwe mu bantu b'abapampe barimo n'abanyamakuru. Uyu munsi wa none ninde Watara yaje abantu bavuza induru bati barabeshya ngo ahembwe ibihumbi ngo 10 na bingahe, bavuze reka sinakubwira sinzi ngo Watara ngo urabona ngo Watara. Ariko uyu munsi wa none bafana ba APR, icyo mugomba kureba, mugomba kumenya ko iyi kipe, iyi komite iriho ihanganye n'ibibazo bikomeye, ihanganye n'abapampe, ihanganye n'abantu batayifuriza ikizabe na gato. Nibo bagiye bazana inkuru ngo APR ngo umukinnyi ngo ngarayicitse ngo yifuzaga. APR itarigeze mwifuza muri transfer, nigeze nangaza, mwigeze mubona ntangaza izo transfer? Ariko ngo urabona amakuru mfite yizewe 100% nuko umutaramu witwa Memedao APR yavuganye nawe, ndetse bisa nk'ibyarangiye, igisigaye ni ukuverisa amafaranga gusa. Icyo kuba yarasinye cyo nanjye ndi mu bahamya ko atigeze asinya. Ariko nanone icyuko ngo yaba yarasinye ngo muri Singida, nabyo sibyo. Nuko ngo stage biriho muri APR niyo stage biriho muri Singida. Yaba Singida baravuganye, yaba APR baravuganye, ahubwo no kureba umubare w'amafaranga. Kandi mpamya nashidikanya ko umubare w'amafaranga APR iri hejuru cyane ya ekipe ya Singida, ku buryo ku kigero cya 80%. Uyu ni umukinnyi ugomba kugira ute gusinyira ekipe ya APR. Ibyo bindi yego biri kuvugwa, ariko ese uwo muyobozi wababwiye ibyo byose ko ataberetse ifoto bari kumwe, ko ataberetse ifoto bari ari gusinya, ko ataberetse ifoto byibuze ari kumwe nawe avuga ati dore ngiki kizibite, ngiki kimenyetso kigaragaza ko uyu mutaramu yasinye? Barababeshya. Ibi byose ni ukubabeshya gusa. Icyo nze ariko ntangaza transfer naranabibabwiye, ndababwira ni uyu ni umusore wifuzwa n'ama ekipe menshi. No muri titre nanditse mujye ho murebe mu biganiro nakoze ku munsi w'ejo bundi, ejo mu gitondo, dore ko iyi nkuru yavuzwe ejo nimugoroba mu masaha y'igicamunsi. Ariko ngewe ejo mu gitondo ndi mu bantu batangaje, ndavuga ni Simba, Singida n'izindi, uko APR yapapuye uyu mukinnyi amakipe akomeye. Siyo transfer nakoze, siko nabikoze. Ngira ngo nshaka nanasoreza aha, ubundi ibindi biganiro byose mukaza kuba mubikurikirana hano kuri Sawa TV. Ku munsi w'ejo mu gitondo muraza kuba mukurikirana byinshi bitandukanye kuri transfer y'uyu musore. Mbashimire cyane, baragize Uwiteka, tuzasubire ku munsi w'ejo.